nongeye kubasuhuza, nongeye kubaha ikaze mwese, ku bantu bashyashya no ku bantu basanzwe mbahaye ikaze kuri iyi channel. Ubu ngubu rero ngiye kubereka indi VPN iri gutanga data z'ubuntu. Nari maze igihe rwose nabereka indi VPN itanga data z'ubuntu. Ubu ngubu rero nkaba ngiye kuyibereka. Icya mbere ubanza ku bantu mutari mwakanda subscribe, mukande subscribe kugira ngo muzakomeze murebe video zanjye, mukande like hamwe na share, ubundi dukomeze. Rero ikintu usabwa ni ukureba iyi video paka irangiye kugira ngo usobanukirwe neza uburyo wakoresha nawe VPN y'ubuntu, uburyo wakoresha data z'ubuntu, uburyo wajya utagura mega cyangwa uburyo wagabanyirizwa kutagura mega, noneho nawe ukajya ukoresha mega z'ubuntu nk'uko natwe tuzikoresha. Ubu ngubu rero urajya kuri Play Store. Play Store murayizi, ahantu mukura ama application, noneho uyikandeho, uze muri search, ahantu sacingira wandikemo 24 CLAN VPN. Noneho dore ngiyi, iyi ngiyi ya kabiri iri hano hasi, yes, ni ngiyi ya kabiri iri hano hasi, iyi ngiyi, yes, 24 CLAN VPN Lite XX Haji Gaming VPN. Dore ngiyi ya kabiri, iyi niyo muza gushyira muri phone yanyu. Noneho reka tuyikandeho, ni iyi ngiyi, iyi niyo muza gushyira muri phone yanyu. Iyi niyo VPN rwose iri gutanga data z'ubuntu. Noneho ukimara kuyishyira muri phone, murabona ko njyewe nyifitemo, njyewe already narangije kuyishyira muri phone yanjye irimo, ariko mwebwe ku bantu mutayifite muraza kuyestara. Nimurangiza kuyestara hahita hafunguka open, noneho muhakande ahangaha kuri open. Nitumara kuhakanda dutegerezeho gatoya ibanze ifunguke. Urahita ukanda ahangaha hambere kuri allow, hano hambere uhakande. None numara kuhakanda urahita winjira muri iyi taburo imeze gutya. Iyi taburo imeze gutya harimo ubuntu bwinshi, ariko ku bantu mugenda muri video zanjye ndakeka ko izi taburo mumaze kuzimenya. Nagiye nzibasobanuriro cyane. Icya mbere ubanza kureba akantu kitwa update, urakanda hano hejuru kuri ubu budomo bune, bukandeho, noneho urebe aka kantu ka update. Aka ngaka ku bantu rwose, ku bantu narababwiye, abantu aka kantu murabizi gasaba utumega dukeya kugira ngo nyine kabe activate, gasaba utumega dukeya. Uragakandaho kugira ngo iyi app ize kubona igihugu cyawe, ibone ukuntu igwa mega z'ubuntu. Uragakandaho utegerezeho gatoya, numara gukandaho nyine wategerezeho gatoya. Yes, murabona ko byakunze. Hano hasi bamaye aka message gato yuko byakunze. Noneho ikindi, nusanga hano ha kabiri niho dukurikijeho, ahangaha handitse best performance. Nusanga harimo gutya uraharekeramo, nusanga bitarimo urakandamo uze uhashyiremo, kuko dore ngaka hano hejuru niho ukanda. Aka ngaka, aka niko keza, aka niko kareba bino bihugu byose birimo hano, kakarebamo agafite kakareba igihugu gifite data ziri hejuru cyangwa internet iri hejuru. Akanga uze kukarekeramo. Hano hasi rero, hano hasi ahangaha kuri direct SSH nawe urakanda. Tujya gushyiramo igihugu, nadusacinge dwa, shyiramo dwa, hahita hazamo server. Yes, murabona ko haje server, harimo server nk'icumi. Izi server zose rero harimo izikora kuri MTN, izikora kuri MTN, dore ngizi muri kuzibona. Noneho hakaza izikora kuri Airtel, dore ngizi ni nazo nyinshi zirimo, izikora kuri Airtel, dore ngizi. Yes, izikora kuri Airtel dore ngizi ndaziberetse, n'izikora kuri MTN naziberetse. Rero njyewe ngiye gukoresha iyi ngiyi ya kabiri, niyo rwose nagerageje mbona niyo iriho data. Iyi ngiyi ya kabiri, iyi ngiyi kwa ko ngiye nkoresha Airtel, ngiye gukoresha server
ya Airtel. Noneho ku bantu mukoresha MTN, seva zanyu naziberetse, muraza mushyiremo, reka turebe wenda yaba, mushyiremo iyi ngiyi, n'ibyanga mushyiremo iyi ngiyi, n'ibyanga mushyiremo iyi. Mufitemo seva eshatu ku bantu mukoresha MTN. Kandi ikintu nababwiye, mujye mubanza mufungure data hano hejuru, mufungure data kuri simukadi ugiye gukoresha. Niyo kintu nababwiye. Kandi iyi application iyo umaze gukora update, iyo umaze kuyikura kuri Play Store, umaze gukora update, nta handi hantu basaba mega, ahandi hose ni ubuntu. Buri munsi winjiramo ugakanda kuri buto imwe yo gutangira, maze iyo buto ndayibereka. Reka ngewe nshyiremo iki gihugu nababwiye nyine, iya ngaha kabiri, Rwanda, Airtel, Tigo Free, niho ngiye gushyira kwa ko nkoresha Airtel. Yes, ubu ngubu rero byakunze, amaseva yose namaze kuyashyiramo. Ubu rero akabuto, iyo umaze gukora byose, akabuto buri munsi uza ugakandaho, ni aka kabuto, aka ngaka, aka handitse connect, aka ngaka kanditseho connect. Aka niko buri munsi uza ugakandaho, buri munsi, every day. Niko iyo nyine ubishatse, iyo ushatse gukoresha iyi application ko iguha mega z'ubuntu, ni aka ngaka ukandaho. Ibi byose iyo umaze kubirangiza, wowe icyo usabwa ni ugufungura data hejuru kuri simukadi ugiye gukoresha, ukareba ko seva irimo neza, Rwanda, Airtel, Tigo Free nimba ariyo ukoresha, ugahita ukanda kuri aka kabuto kajya gusa umuhondo. Noneho ubu ngubu byose ndabishize, mugiye kwita nkakandaho, mwakanzeho. Ubu tugiye gutegereza. Hano hejuru murabona ko biri kurodinga, hano hejuru connecting, murabona ko biri kurodinga. Reka dutegerezeho gatoya turebe ko bikunda, dutegereze gato turebe, twongere tubikureho, wongere. Ibi ngibi iyo bijemo ukanda no kuri close bikavaho, hano hasi kuri close urakanda bikavamo, urabona ko bivuyemo. Twongere dukande kuri connect, twongere tuhakande. Yes, wongere ukande kuri close ubikuremo. Yes guys, murabona ko byakunze. Ndagira ngo mbereka ko byakunze. Reba do, byatangiye kubara. Murabona ko hano hejuru byabaye connected. Ndakeka muri kubibona rero ko ibintu byakunze, byabaye connected. Urabona ko hano mega ziri kubara, ziriya ni mega ziba ziri kubara, mutajya ngo hari ikindi, ziriya ni mega ziba ziri kubara. Ibintu byakunze. Reka baduhe kandi hano yes, ujye uhita ukanda, nihajya hazamo akantu k'akavidiyo, ujye uhita ukanda kuri kariya kantu nyine kaba kari hejuru k'akamenyetso ko guteranya, bizahita cyangwa kagakuba bihita bivamo. Murabona ko izi ni mega, muri kubibona ko mega ziri kugenda. Reba ahangaha, izi nizo ziba ziri kugenda. Noneho izi ngizi ziba ziri gushaka interineti, izi ngizi nizo ziba ziri kugenda. Izi guys, murabona ko application iri gukunda. Mugende muyizane, kandi abantu muteye mwakanda subscribe, muyikande like hamwe na comment. Muzakomeze mubone izindi video zanjye. Murakoze, ciao.